Mwongeye kwirirwa neza nshuti bateze ikiganiro Learning Online. Yes, tugiye kujya tuvuga kuri buri kimwe, tugiye kwerekana buri kimwe, tugiye kwerekana amasomo agiye atandukanye ndetse aturuka kuri filmmaking n'ibintu bigiye bitandukanye mu buryo butandukanye. Tugiye guhera mu bijyanye na shooting. Shooting ni uburyo kibwo gufata film cyangwa se gufata amafoto cyangwa se gufata amavideo agiye atandukanye binyuze mu buryo bwo kubimenya bw'umwuga. Hari icyo bita ama angles. Angles ni kimwe mu kintu gishobora kugufasha kugira ngo ishusho ryawe rize kuba rimeze neza kandi ryeditinze neza. Mu buryo bwo kweditinga burakorohera kubera ko wafashe ango neza. Ibi nabyo bizagenda bigaragara mu buryo butandukanye kuko uburyo tugiye kubereka hano buri internationali. Wabusanga mu mafilimi akomeye cyangwa se mu mafilimi yoroheje. Tugiye kubereka ama footage uburyo bayafatamo, angles uburyo bazifatamo, shoot n'uburyo bazifatamo tugendeye ku itegeko rimwe rya engo. Ibi tuzabibona bigiye bitandukanye mu mashusho y'amazungu, amanyarwanda, amanyafurika ndetse ku isi hose nibwo buryo bukoreshwa mu gufata amashusho. Right now take kuri subscribe kuri F1 TV online kugira ngo tubashe kuba twagera aho tugera. Kora switch flow up. Duhereye ku buryo bwo bita long shoot. Long shoot ni uburyo bwo gufata ishusho mu gihe umuntu ari kure ndetse agaragaza ahantu ari buri kimwe cyose kigaragara. Ubwo buryo babwita long shoot. Uzabwifashisha mu buryo bwo kugira ngo ishusho rigaragare neza. Iryo shusho riba riri wide, riba ryagutse rigaragaza hamwe ariko riri mu buryo bwa wide ariko buri long. Ni long shoot. Uyishutinga video yawe uyifata umuntu atakwegereye ari kure cyane, nibwo twita long shoot cyangwa se wide shoot. Medium shoot ni ishusho ufata ndetse aho umuntu ahagaze hose hahari. Ariko iri shusho iyo wateretse kamera yawe urifata uhereye hejuru y'amavi kuzamuka kugeza hejuru cyangwa se kuri background iri hejuru, upper background. Yes, iri shusho iyo uryifashishije akenshi riba ryiza cyane kuko ushobora gufatamo ikiganiro cy'abantu babiri cyangwa se batatu ku buryo ki bose basa nkaho bagaragara. Iri shusho baryita medium shoot. Right now medium shoot. Uburyo bwa gatatu bukurikiyeho nubwo bita medium close up. Medium close up iyo wateretse kamera yawe uyitereka ufokasinze ku muntu ndetse aho ari hose haba habaye hold. Mbese ibintu ayegereye cyangwa se ahahagaze ntago haba hagaragara neza. Medium close up ni igihe ufata kamera yawe iri wide ariko uburyo ki ihagaze ni ukuvuga ngo uba wapararinze ku muntu ari horizontal. Uburyo bwo gufata ishusho muri horizontal ni uburyo bwo gufata medium close up uhereye munsi y'igituza kuzamura kugeza mu maso. Mbese mu gice cyo munsi y'agatuza.
munsi y'agatuza ho gato niho ugarukiriza ishusho yawe hasi ntago habagaragara ahubwo habagaragara igice cyose cyo hejuru uhereye munsi y'agatuza iyo niyo bita medium close up iyi medium close up rero iba nziza ku bantu bari mu gufata ama footage ku buryo ki biza kuborohera ko ikiganiro cy'umuntu aza kucyumva neza icya kabiri icyo kiganiro kiza kuba ari cyiza cyane kuko bafokasinze ku muntu umwe ndetse agaragara neza icya kabiri ndetse uwo muntu wafokasinzeho aba afite ishusho rikeye baryita medium close up medium close up uburyo bundi bukurikiyeho ni close up shoot Close up shoot ni igihe ufokasinze ku muntu ndetse abagaragara neza ariko iri shusho urifata uhereye hejuru y'igituza werekeza hejuru mu maso iri shusho baryita close up shoot iri shusho ni ryiza cyane kuko akenshi niryo aba filmmakers cyangwa se abantu bakora ama interview bibandaho cyane niryo bakoresha cyane byo bita close up shoot Close up shoot rero ni nziza mu mashusho yawe uko wayafata kose abari amashusho meza cyane baryita close up shoot Hakurikiyeho uburyo bw'ishusho bita extreme close up Extreme close up ni ishusho ryiza cyane kuko ni igihe wafashe mu maso umusatsi ushobora kuba utagaragara cyangwa se munsi y'akananwa hatagaragara mbese uba wibanze mu gice cyo mu maso cyangwa se wibanze ku kantu runaka niryo bita extreme close up cyangwa se detail close up Iri shusho ni ryiza cyane kuko ntago uba ubona umuntu neza kuko ububona agace wibanzeho cyane gufata ubushaka gufata emotion ubushaka gufata uburyo ki uwo muntu ameze neza mbese inyuma ye hose haba habaye hold ntago habagaragara neza kuko niwe uba focusinzeho ku gice kiwe wibanzeho cyangwa se ushaka kugaragaza mu buryo bwa emosiyo runaka ushaka kwerekana baryita extreme close up ubundi buryo bwo gufata ishusho ryawe neza ni ishusho riba ryitwa low angle shoot aho twageze mu ma angle iro ingo shoot ibisa nkaho imeze nka medium ifatwa mu buryo bwa medium cyangwa se mu buryo bwa long cyangwa se mu buryo bundi ugiye ufashe ariko iri shusho ubateretse kamera munsi y'umuntu ndetse icyo gihe aho iyi kamera yerekeje iba yerekeje mu kirere ugiye gufata umuntu iryo shusho baryita low angle shoot low angle shoot kamera ibiteretse munsi y'umuntu urabyumva ibireba mu kirere extreme low angle ngira ngo murabyumva neza ko ari igihe noneho warushijeho cyane gutereka kamera aho wayiteretse mbere mu gihe yariri muri low angle extreme low angle rero wayiteretse hafi neza y'amaguru y'uwo uri gushutinga ntago mu mutwe neza ubu habona kubera ko uba wayicuritse cyane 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 washyize munsi wegereye umubiri wiwe uhereye ku maguru werekeza hejuru cyangwa se wafashe medium cyangwa se wafashe wide ubwo buryo nibwo bita extreme low angle uburyo bukurikiyeho rero nubwo bita high angle shoot high angle shoot ni nka kwa kundi ushobora guhagarara hafi yaho ari ku buri hejuru yiwe atari neza cyane musa nka muteganye icyo gihe iyi angle uyifata ushaka kwerekana uburyo ki inyuma y'umuntu ari cyangwa se ashaka kwerekeza amaso mu kirere ariko nanone atareba mu kirere cyane abareba imbere ye mu kirere uwo muntu iyo ushaka kumufata hejuru wenda nk'ari nk'inyoni iciyeho aho ayireba icyo gihe ushaka gufata iryo shusho baryita high angle uzamura kamera neza haryo bita Dutch angle
touch angle ni ukuntu ushobora guhengeka kamera ariko ugafata umuntu mu buryo butandukanye. Uzayibona mu makiripe agiye atandukanye aho bashakinga kamera ariko basa nkaho bayikaraga ukuntu umuntu akagaragara ariko wayishakinze. Ushobora kuyifata mu buryo bugiye butandukanye, ushobora kuyifata medium, ushobora kuyifata close up, ushobora no kurifata muri wide cyangwa se long. Pan shoot ni shusho ufata uhereye kuri background y'ahantu umuntu yakabaye ari, ugaturuka hirya upaninga low cyangwa se uturutse muri light werekeza left ukagenda ndetse ukagera ku muntu neza. Iryo shusho baryita pan shoot. Ishusho rikurikiyeho ni ryo bita dodge zoom shoot. Iryo ni ishusho ufata ukoresheje kamera yawe ukaza upaninga gahoro gahoro umusatira mpaka ukagera ku ishusho wari witeguye gufata, ryaba iry'umuntu cyangwa se iry'inyamaswa, mpaka umuturutse imbere uza umusatira gake gake mpaka ukamugeraho. Ushobora gufata extreme close up cyangwa se ugafata medium close up cyangwa se extrema medium close up cyangwa se ukaza gufata close up iri details. Jib shoot rero yo iba isa neza naho yaba ari tilt shoot, kuko jib shoot yo naho uhera hasi utari wagera ku birenge ndetse ukazamuka ku birenge mu mavi ugakomeza paka ukagera ku muntu, ariko ushobora no gushakinga kamera yawe werekeza aho umuntu ahagaze umwerekana hafi hirya no hino. Alright, leka dusoreza hano kuri ano ma angles, nizere yuko mwabikunze. Iki kiganiro cyacu tuzajya duhora tukibacishizaho kuri YouTube channel bita F1 TV. Ugakora subscribe kugira ngo tugukorere ibindi biganiro. Niba wagikunze rero tera comment, ukore share no ku nshuti zawe, urebe uburyo ki uzajya ufata amashusho binyuze mu kwiga kuri online ndetse binyuze mu kubimenya neza. Aya mashusho uzajya uyiga neza uburyo bwo wabamo umukameramani mwiza, umuedita mwiza, byose tuzajya tugenda tubinyurizamo. Njye ndi Peter Vugimana, F1 TV.